bashobora gukina bari ku mwanya umwe ari batatu biragoye ko bose wabaramira. Yego. Uyu munsi none Madueka akeneye umwanya wo gukina. Yego. Ntabwo azemera kuba ari umukinnyi uzaba ari umusimbura yiyizimo ko afite ubushobozi. Ibyo ntabwo bibaho, nta kintu nta mukinnyi umera gutyo. Reka nsoze. Hari abo tubona banga kuguma mu ekipe akavuga ati yewe rwose iyi kipe sinyigumamo kubera ko nafite umwanya wo gukina. Ugasanga uyu munsi Romeo Lavia araje akina umwanya umwe na Okocuku, akina umwanya umwe wenda na Moise Caicedo, Conor Garagaba yafashe umwanya, Enzo Fernandez yafashe umwanya, Okocuku akareba akaba abona amaze sezo imwe adakina cyangwa iya kabiri agahitamo kukubwira ati rero ntabwo nemera kuhaguma ndagenda. Byagiye bibaho cyane, Batama Abraham babayeho undi gihe cyabo cyo gukina kigeze akakubwira ati rwose sizemera kuguma muri Chelsea nakina. Ukabona abo ba Amazon Mount yageze ahantu muha amasezerano arakubwira ati ntabwo wampaye agaciro, uhaye agaciro abandi ndagenda. So ugasanga rimwe na rimwe sinekereza ko nagaruka ari James uwitwa Marogusto azavuga ati sezo y'imikino 38 kuba ntazakina mu Bufaransa, barimo barambwira bati kugira ngo mpamagarwe mu ikipe y'igihugu y'Abafaransa kandi yari indi kipe iri kuri level ya Chelsea najyamo nkabona umwanya. Njye mbona iyo proje ishobora kuzagera mu myaka nk'ibiri iri imbere ukazasanga noneho yajemo cya kibazo cy'uko babakinnyi benshi waguze muri y'amafaranga menshi ukazasanga bamwe bapfuye bitewe n'uko nta mwanya uhari wo gukina kandi ari tara, atari kuvuga ngo nuko batazi kuwukina. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hakaba noneho hari n'ababandi bageze igihe cyo kumva ko hari ibyo batwara. Urugero Cole Palmer wavuye muri Man City aravuga ati nubwo ikipe itwara ibikombe ariko njyewe nta mwanya wo gukina mfite, uwo muma ntuhagije. Hakaba hari uwakubwira ati njyewe ndi Nicolas Jackson cyangwa se ndi Duran bagiye kugura ariko ndabona umwanya wo gufatana Jackson udahagije cyangwa se wo kuramplasa. Uyu munsi turimo turabona ibya Yulian Alvarez muri Man City. Yulian Alvarez ni umukinnyi ukina ariko natunguwe na interview ye. Ndashaka kubabaza ikibazo kigira kiti hari ikipe yubakira kwa kigi 11 gusa? Oya nabayo ntayibaho. Ibaho ntayibaho. Igibuzo bakinnyi minimum y'ikipe bari bangahe? 22 kugira ngo ugire ubone balance. 20 kugira ngo ubone balance. Suko ufite bakinnyi igibuzo 20 suko byibuzo ufite bakinnyi 20 abandi batanu basigaye batwende bagabo. Ibyo bintu rero nima mvunye uyu munsi Chelsea irabarengeje aho ari kiri kugushaka kwereka nyine nubwo ngo muri projet ya Chelsea mba babwira ngo twe turabanza tugure ko hari igihe kizagera tutagura. None nanga yabwira ngo Bluco irimo iragura ikipe muri Portugal, ibiganiro Luis Campos niwe irimo gukora niwe muhuzi ni ikipe muri Portugal bundi bari bufize no gukora Sporting Club de Portugal. Sibyo ariko baza kuza gusanga bashobora kuzagenda bagungwa n'amategeko cyane cyane ya UEFA kubera ko nayirahora ku mugabane w'Uburayi. Amakipe arimo guhora ku mugabane w'Uburayi batangiye gutekereza kuba baganira kuri iyi kipe yindi bagize ibyago Aston Villa yibatangira igura igihe Aston Villa aguze ejo bundi bano babosi ba Aston Villa. Ikikwereka ko rero ari plan muri Bruco ni nk'uko kwaza Manchester City cyo nicyo bajemo kubaka nka City Group nuko bashaka amakipe bifuza kujya bayirahuningamo abakinnyi babo bageze ku rwego. None nanga nago niba none Madueke se we yakina sezo yose wenyine, none se uramutse ushatse kubaka ekipe none Madueke mu gihe utamufite cyangwa se kugira ngo washyira mundi iri foke ekipe ifite abakinnyi buza babiri beza ku mwanya, aha nigihe ushobora gufata risk yo kugira umukinnyi umwe yego agatangira neza agakina imikino 10 ya mbere abandi bagakina ibindi oya indi akaba umukinnyi usanzwe. Ibyo nibindi ari umukinnyi ushobora gutangira sezo ari on fire bikazarangira ujyubona ari ama ekipe ajya yishuka muri cya gihe kwa kundi amasoko transfer window yagezaga mu kwa cyenda shampiyona imaze nk'ukwezi kimwe ntigure ikabona umukinnyi mu mikino itatu araryoshye ateye ubwoba kandi bayafite gahunda yo kugura umukinnyi bagatabuga tuye turetse yageza mu kwa cumi agahita amera nk'isosi Arsene Wenger ahuye na myaka myinshi igerekere kuri ino proje nyine no mpamvu nabwiye ngo ntabwo Chelsea iza kuza kubishaka igikombe mbere yo gutangira proje zo kubaka yari kuzana Enzo Maresca niho nashaka kugera mbere yuko tujya gutumika siwe wari kuza ariko narasoza point yanjye. Iyo ushaka gutwara iyo ushaka kugira ngo ugire icyo usigira abafana ugura produisi sibyo kuri kreri usanga utwara igikombe ni ukuvuga ngo rero ikintu abafana ba Chelsea batari bumva batari banahinduka ntabwo bari bamenya yuko Chelsea
yamaze guhito kandi migirire yaba onaze bahari irakugaragariza ijana kugena ko abantu bahindutse ibintu byahindutse imigirire yaba onaze bahari irakwereka 100% ko ibyo bintu byahindutse ibyo mwatekaga muri Romana Abramovich abafana bangaga umutoza cyangwa umukinyi Romana akabyuka mu gitondo n'abwira ati abafana banje bakwanze Romana yakoreraga abafana iyo migirire rero ntabwo ariyo ikiri mu ikipe cyose ibintu byarahindutse totali nema mvuga kugira ngo ntabwo twe twitaye kuri projet none angahiza ni igikombe turashaka kubanza kubaka iby'igihe kirekire igikombe kizaza uko ntabwo warushaka gutwara igikombe ngo mwiza muri mo Sanchez ririmo wawunditwa ndundi Petrovic Petrovic ubu byihangane utaraje gushaka umuzamu watwara icyo gikombe unagariye Chelsea yo ngiye sibyo se Chelsea yabagaho yabwira ngo turagutungura umwana mwiza ariko tufite n'umugrand jouer wawe ukwigisha umwigireho urugo ibyo bina siri turagutungura umwana pe bigaragara kuri utanga icyizere player ariko ufite urigira kuri ufite umugrand jouer ubu rero byahindutse n'abakinye bato bagomba gukora n'umutoza cyaje icyo kibazo vuga ngo kanaka zapfa muri projet hari abapfa hari n'abakira abapfa rero bazajya ku rwego rwa ninde muntu waruzi yuko seze bitego 11 muri saison assist staff 8 yabo umwanya gukira muri Arsenal Emile Smithlo ya ubura yego kimwe na Edicent yari gabongera amasezerano ni bya bindi twaruka iyo project uko imyaka ntabwo rero ariko nabwo aragenda arabo project rwose arabisiga aho basigara nyine baza ku rwego rwa niyo mpamvu nanga Arsenal nta kibazo ufite cyo Emile Smithlo adari gukina kandi imyaka 3 ishe twibazaga ngo ninde muntu udiga adatu kwa uje gukora iki ko Emile Smithlo ahari ariko ari urwego na target keep bari hahe ari urwego na target bari hahe iyo utabasha gukompeta ngo urwanire umwanya rero ubu turi kurwo kugira niyo club mu cyerekezo igeze igishoboka kandi kimwe rero usubira inyuma cyangwa se ukajya ku rundi rwego iyo ugiye ku rundi rwego rero ya mafaranga club yinjije ari kimwe cyo Chelsea nako igiye muri ban wowe utazabasha guproducer ku rwego Chelsea yifuzaho na plan urajya ku rwego rwa hakuvuye amazongerwa hazana undi ariko Chelsea tongiye kuvuga ngo turajya kugura umukinnyi wa miliyoni 60 tuzikore kuri konti zose oya tuzaje tubona ko utari ku rwego rwa Chelsea tutari ku landing muri project a long time project tuzasaving imishara yawe tugushereza Everton 2030 twaraguze 60 ibyo ni ibintu bisanzwe tamata bisanzwe bibaho uweze 60 none ubwo tuzaje ndiye kuza gukomeza muri project turimo kuturimo that's why bavuga bati turagura benshi batobeza abazabasha kubaho niwe tuzajyana fa reka nkubaze iyo projet hawe wayiduhaye ubona yashoboka kuba Chelsea yabikora muri abo bato ikaba yaba ekipi kompeta ivuga ngo izashyiramo umukiri utarengeje miliyoni 20 cyangwa 30 cyangwa isore wawe mu myaka ariko bari bisobanura ntabwo ari none aha buretse gatoya nibashake be mu myaka 5 iri imbere cyangwa 6 nidushake twirefere kuri projet Man City imwe muri projet tuvuga tuti zimaze imyaka 5 zitwara ibikombe ariko buri mwaka isora miliyoni 250 umwaka ushize niyo kipe yaguze kurusha izindi zose mu Bwongereza kandi yatwaye treble none se ariko menye mutoni mvise drahano de point niye kipe igiye gusora ifite project ya biliyoni ya miliyari 200 z'idolari za pound reka dufata urugero totara mose batangira ira project ya yaguraga bahe bakiye ya start Ndimundi si ikipe itwara ibikombe. Ukize neza. Real Madrid itwara itangira stade ya. Amahirwe Real Madrid yagize nuko ibintu byose byarabyubatse 2015. Ariko yagize n'ikintu cyitwa Zero Project. Zero Project amafaranga bazajya bashyira ku isoko ariyo ari amafaranga azajya bayavuye muri transfer. Icyo rero cyo cyose. Nibwo buryo nabagati no degradi bagurishijwe. Erega n'igihe ngo abanga bari kubwira. Barakubwira ngo nago tuzongera kujya kuva gukura amafaranga kuri konti tujya kugura umukinnyi turajya tugurisha uwo dufite tugura dushaka aho rero nubwira ngo ntabwo wategura project irimo biliyoni 2 urimo urageranya Manchester City yateguye project yo kwita pivot gutwara ibikombe ahangaha rero harimo project yo kubaka no kubanza kubaho none ngace stade y'ibihumbi 43 bya stade barabwira ko ashaka kubaka 35 ariko new icyo gihe rero ntabwo wajya muri ayo mafaranga niyo mpamvu ngo turajya muri iyi projet abo twaguze no tugiye kusevinga muri iyo kigega cyacu noneho hari abazakura abijya ibindi abandi dukeneye kugurisha dukeneye kujya ku isoko ni ibivuye mu bo dufite hari ikintu wasizemo kuri ibyo bintu Fuadi ikintu cy'abatoza yego ngereka mvuge ku batoza batatu
uyu mutoza uyu mugabo Todi Boyeri asa nk'uwahaye we akazi. Ndavuga kuri Graham Potter, mvuge kuri Mauricio Pochettino, mvuge no kuri n'uyu nguyu Enzo Maresca. Enzo Maresca. Ukuvuga ngo kuri iyo difference cyangwa se icyo Real Madrid yakoze kuri iyo projet yo kubaka stade yayo, nubwo Real Madrid yabikoranaga ibikombe ari kureba imyaka ba Eder Militao bagiye binjiriramo, ba Martino Odegaard uko banganaga, ba Rodrigo Gomes uko banganaga, ba Vinicius Junior bari babafite bakagenda babinjizamo, yes, bakazana Eden Hazard yego mukuru ugomba kuza gutanga igisubizo direct kuko bafite ubushobozi, ariko kubivuye ku isoko. None mu myaka ya nyuma ejo bundi barimo bata stade, nabwo baravuze ngo aba bakinyi ni beza, ubwo tumaze kubaroninga tukabona batangiye gushayininga ya maikipe akabashima, yego reka tubatange baze bakavaringe cyacyo, niko bagiye ba Odegaard, aba bana baba Yapani ba Sociedad, uyu nguyu muri Sociedad Kubo, Takefuso Kubo, harabakinyi benshi ba Real Madrid bagiye basohoka gutyo bakiri batoya bakagenda bashira Fakini n'abandi batandukanye, eh nka bashira Fakini ya uyu mugabo witwa Todi Boyeri muri muri Global Conference yari yabereye ndumva ari New York muri Amerika, muri New York ya style asobanura projet avuga uburyo birukanye Thomas Tuchel nanuza n'ukuntu bangaje uyu nguyu Graham Potter bavuga uburyo birukanye Thomas Tuchel, amagambo yakoresheje hari uburyo nyine icyongereza bumva kiki yasobanura neza, kamara ukanshakire we Todi Boyeri yaravuze ngo ikintu cyonyine gitumye twirukana Thomas Tuchel nuko tudasangiye vision icyerekezo. Arakoze. It was really about the shared vision for what we wanted Chelsea Football Club to look like. It wasn't a decision that was made as a result of single win or lose. Of single win or lose. No one's right or wrong. It's just we didn't share a vision for the future. Ntabwo duhuje ibitekerezo bimwe by'ahazaza, as simple as that. Nubwo wenda n'umusaruro ubaye imbarutso cya kino twavugaga tuti hari root cause, impamvu nyamukuru yego, none bakazana twatundi duto duto abantu baza bahita tundi bavuga nubwo bigenze bishamikiye byarageze gutya, aho twavugaga tuti ku byatoma Eric Ten Hag ejo twakivuga kongerwa amasezerano kwa Eric Ten Hag gutwara FA Cup byarabitumbagije bivana nko kuri 30 bibigeza nko kuri 70, ariko iyo adatwara FA Cup none nibwo bari kureba yego yabaye munari mu mateka y'iki akwiye kugenda wenda akaza no kugera heavy defeat imeze nk'iyo Man City yari isanzwe imukoraho. Todi Boyeri mu gusobanura project icyo ubwo nari nyikomereje kucyo wasobanuraga ko bagiye kwinjira muri nabo zero transfer project, bakaba bafite abakinnyi benshi barabizi ko bafite abakinnyi bane, babiri bakaba bagakunda umwe bakamugurisha undi bakamukora bakamugeraho umukinnyi muzima, noneho bagera muri bwa buryo bw'uko bagiye kongera noneho kwinjiza amafaranga muri ya stade, bavuye ku 40 bagiye ku 90 par exemple bagiye ku 90, none bakaba bavuga ngo noneho we are able dufite ubushobozi bwo kuba twagura noneho umukinnyi wa miliyoni 80 ariko nyuma y'imyaka 3-4 kuko hari aho ayo mafaranga agiye guturuka, hari n'abagwa amafaranga aho yarari yarazamutse yarungutse bagenda babara ibintu byinshi kugira ngo project y'ikipe baba bakinavuga utuntu tw'amanyanga ngo kuva 2003 ngo hari ibintu ngo agiye ukora ngo za 2007 ukunda nyine hari utuntu bayihuhiswaho ngo 2011 ngo waguze umwana muri academy utagombwa ngo Bertrand bitandukanye na Real Madrid yo ibiri stable niyo myanzuro iyo bagiye kwifata baza kwigisha inama Madrid boherezi imezime ati se ko tukira kubahana tuzabona ibintu icyo deune ega ibyo murimo muvuga umuntu arabyumva akumva ko ni projet ikigoye ni kihe nari sigaje kuvuga ku batoza babiri uburyo Graham Potter yinjiye bamaze kwirukana Thomas Tuchel uri amasezerano yahawe uze kundi no banki imyaka 5 Potter 5 imyaka 5 equipe ibi ya 12 baramwirukana baramwirukana
bazana na no mutoza ushobora kubigizaho imbere gato icyo navuga kuri Mauricio Pochettino mu mm. myaka noneho basubiye muri proje ku mutoza noneho bamusubije imyaka 5 uvuye muri Leicester City ku mwaka wa mbere cyangwa se wa kabiri to mutoza nyina twenda tari nkuko bavuga ngo ni Xabi Alonso ndamutangurana hey. Ni Mikel Arteta turi muri akora ibitangaza muri Arsenal ukumva ko nyine iyo proje ya Chelsea uburyo barimo gushaka kuyitwara gusa abo bakini bo kuba success byo ntibyakunda bose biragoye bose biragoye hana egana nandi ariko nani byakunze ariko bazakunda nyuma y'imyaka 3 bageje imyaka 25 bakabongeramo undi mukinyi umwe babiri kwa miliyoni 80 baraza bagasunika aka kindi none aha ngaha buri ibintu mubaze kuvuga gisa nk'ikigoye kuri ikerisi ugarutse kucyabatoza kirambuye wera tugaruke mu kanya mubaze iyo cyozo nabantu babo bakwibaza kuri Chelsea mu mutima wowe ukoresha momo iki nicyo gihe cyawe cyo kugafata ibi embo bishimishije biragutegereje genda mu buri gitangaza si gukoresha momo gusuba ndi mu miliyoneri ubu rwose ndikije kumishinga igiye itandukanye kubigeraho biroroshye ishyura kuri momo pay cash gashoboka amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 cyangwa ugura amayinite kuri momo bikongerera amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye yewe ari ibihembo bya buri cyumweru birimo cash televiziyo moto amatike yo guhaha amatike y'indege smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen T-Cross wikwisondeka ishyura kuri momo pay cash gashoboka cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo ya buva mu mutima ku buntu amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Samoya zirenze minota 31 nakubwira yuko witeguye gute gufata amafoto na Itel igitangaza mu telefone Itel S24 ifite kamera idasanzwe ya megapixel 108 yakorewe gufata amafoto aryoheye ijisho ifite na processor ituma ikora yihuta ya octa-core 91 ububiko bwa gigabyte 128 wabikaho amafoto arenga 30,000 na RAM yongerwa ikagera kuri gigabyte 8 Itel S24 igura 1,527 gusa byonyine muri Itel tubafitiye na Itel A50 ku 1,992 ifite screen nini ya 6.6 igwa kwisanzura ifite na battery ya 5000 mAh irambisha umuriro iminsi 2 n'ububiko bwa gigabyte 64 na RAM yongerwa ya 6 gigabyte utegereje iki gana iduka rya IT nonaha utahane yawe hamagara 0789 3055 07 turi kumwe kandi na inyange iri kumwe nawe haba ku mafunguro muri siporo mu nama ibiro mu birori bitandukanye ku ishuri mu biruhuko ku kazi n'ahandi henshi Inyange itunganya amata n'ibikomoka ku mata yogurt butter amavuta y'inka fresh cream bikungahaye ku ntungamubiri za protein umwihariko nuko nta binyabutabire birimo cyangwa se byongerwamo Inyange itunganya amazi aturuka ku isoko natural mineral water aya mazi asukurwa ayunguruwe gusa nta yindi miti yongerwamo Inyange itunganya imitobe ishingiye ku mbuto z'umwimerere harimo izihingwa mu Rwanda amatunda n'inanasi ari nako bigira uruhare mu iterambere ry'umuhinzi w'umunyarwanda hitamo Inyange ibihe byose kugira ngo wowe nawawe mugire ubuzima bwiza ari nako kandi Edison muri River Trading Limited Eva Trading Limited wabo ukoresho byisuku byose bitandukanye ibyo bawifuza byose baze gusimbukira ara muri riva bagufasha ubundi babiguhereza ibintu byose bibe amahoro amasabune atandukanye wakwifashisha mu
gihe uri gukora imirimo itandukanye, amasabune yo koza ibyombo, amasabune yo kusukura mu bwiherero, amasabune yo gukaraba mu ntoki ndetse n'amasabune yo gutunganya umusatsi. Bafite bita multi purpose shopping ikora imirimo yose ikenewe misuku yose wayifashisha ibintu byose bikagenda neza cyane. Abangaba rero mu masanga ari ya kumuhima hateganye isoko rya Nyarugenge ndetse mu mujyi hateganye isoko rya Nyarugenge ndetse no kumuhima barahari. Ndakumbwira ko ni 0788 8374 76 76. Kugenda gatatu iyo nimero iza kuba igufasha kuba wakorana nabo neza cyane, ndetse na 0787 8738 0514. Bafite irimo proje z'isuku River bayita package nitaho nziza cyane ya Riviere, bakagira kandi na Celine ni serviette nziza, bakagira na Porsche ni toilet papa nziza cyane, ndetse byose biraza kuba bimeze neza cyane hamwe na River Trading. Ibikoresho by'isuku byose ni nta makemwa hariyo. Aka gacyayi rwose Fuad atuguriye akaguze muri Country Inn Hotel rwose tumushimire. Amashyi kuri Fuad Country Inn Hotel. Country Inn Hotel kikaho yabi ifusera kameze neza kakawa akuye mugoroba pe. Ntabwo ari cyayi gusa cyangwa si kawa, kuko bafitiye na accommodation, bafitiye ibyumba byiza, bafitiye restaurant, bafitiye restaurant bar ubwo n'amafunguro arahari, bafitiye bashokwa babatekera ubukwe, amanama, inama, babarire n'ibindi bitandukanye. Bafitiye aho mushobora kuba mwakorera noneho inama mwaje muri The Country Inn Hotel. Nuko ngo uko bimeze rero bagira coffee shop nk'ingi ndimo ndanywa niho iba yakorewe cyane, niho Fuad rwose yayitumije. Hanyuma hari pizza nziza cyane, hari ama fresh juice, hari fresh fish. Iyi fresh fish roko ni ifi fresh baroba mu biyaga byacu fresh ako kanya bagahita bayizana hano kuri The Country Inn bagahita bayikokereza ako kanya uyishaka. Igifite amahane amasaha 28 yashize bahita bayiha abandi muri make ariko iyi iba ari fresh, bimeze neza cyane. Ni ahantu heza wasohokera ku bantu bafite abakunzi, ushaka gusohokana umukunzi wawe ni sawa cyane. Biciro biri hasi rwose, bahamagare kuri 0788 37 13 31 cyangwa 0788 44 50 951 muri The Country. Kandi ubwo kuwa gatanu ntabwo mushobora kugira ngo mwavuge mu nyine The Country ntayivuzeho, nagenda mutese ntabwo nabakunda no kuyisohokana n'ibyemewe dewe ntabwo byabakunda. Ejo anniversaire ni hehe? Aruna anniversaire je ni rya ni hehe? Aruna tugomba kumuhaje mu kubyana. Aruna umubwire rero. Niba afite ngo kuntumira. Niba atazanya, niba tutazabura muri The Country Inn. Ni ari yakora handi anniversaire kigali. Nawe byibura rage wasanga uvuga ngo arandi yakoze ngo mugaheje nise? Si mas. Ya ntibirimo. Niba atari The Country Inn Aruna painting ntuzantumira. Nanyi mubwiye ko ntari. Ikindi nasiri nawe twumvikana. Ya gahunda yawe uje umbwira ngo kunjana mu gihandi ntuzansubizeyo. Bakuri telefone tuvugane. Birabyararangiye. Ifoto y'umuntu atekaho ni ibintu byo kujyana abantu mu gahege ni nasiri ryacupa bagombaga kungurira. Nutari ngo muri The Country Inn ntaryo nzanwa. Uzarireke. Umure gusa. Rwose icyo nange nkwemereye nuko ntandi nzongera kukugurira icupa ahantu haba urambo w'umukiko nibamwita nde? Safari. Me chef Safari. Me mutetsi wa mbere muri iki gihugu. Safari yagira ngo ku rwego rwe yarangije Venice. Yarangije Venice. Iwacu. Muniza, ubona yakamenuza, yakamenuza iri mu rugo ahandi kumana. Hari amazi neza nene. Hari ya gari ari kamenuza. Ikora ibintu bya. Si yazamuka gahita yita ku Wiya buriya Safari kera ajya gakunda kunyura mu rugo wavuga ati hari abantu b'abanyarwanda batuye hano. Ngiye kubaramutsa. Ngiye kubaramutsa ajye muri gara muri kamenuza yigisha imigi byanye no n'amahoteli hariya Venice, kuko Venice ni ikirwa cy'ubukerarugendo. Ubukerarugendo rero niho yize hakaza. Uri urabona uyu boss wa ni manager wa ati general manager wa Country Inn Edward ko mwacuruzanyije inkwi. Uye niwe wazicuruje? We yacuruzaga iwacu ahubwo ariko ni umuntu wanyu. Unangani manager wa The Country iki cyakaburi attention yize mu bihugu birindwi. Ariko nawe nakubonye muri yize mu bihugu birindwi murimo wawe nawe ubonye yize mu bihugu birindwi. Yize mu bihugu birindwi uriya muhungu. Icya mbere mu Bufaransa arahize, yize USA, yize Canada, yize Malaysia, yize Italy, yize Austria, yize na Sweden,
ndetse no muri Norvège ubwo urumva ko kuri experience rwose bakoresheje ikizamini cyo guhitamo baruye indyo zitandukanye cyo guhitamo indyo y'abataliyani Edward niwe wenyine wayivumbuye ni nange yamunyitwaza ari niwe wenyine rwose ubwo abantu banyarukira muri country in hotel ni 0784 48 491 ukeneye ejo hari na gakondo gukora reservation ukeneye kuba hari cyo wakifuza ejo kwa gatatu urahari natwe tuzaba tuhabaye ubwo ni mikino nizere kandi tuzatuye kurebera ari cyane mikino greens nini cyane ijoro rya gakondo bararibona rwose ngiri ku munsi ndabona madweke ariko tuzaba turi ejo madweke rwose ndabona ari sawa kikomereze kikomereze the felicitation kuri mupenzi mupenzi umushuti wacu manuel DJ wamubonye kaga foto nani mo dagashaka today felicitation kuri mupenzi rwose avuye na kati avuye kubirangiza rwose murenge imbere y'Imana n'abantu imbere y'amategeko ya leta aravuze ati yewe ndamwemeye edizo ko ntacyo ubivugaho magwira muri rwego surwe rwego surwe felicitation ku cyacu mupenzi banumva nasira nyatanze felicitation numve na ko batewe ndagira ikintu aba ni bakuru bacu bari batubangamiye bavuye mu nzira nitwe twinjiramo Abazi kare abantu bitaba akuru ari barumuna bawe. Oya. Aya karamo penzi boza miliyari ine miliya umumiliyari deri. Katwigendere. Aya penzi felicitation. Tuna felicitation. Ni umuvandimwe ngondo nawe ufite ubuke muri weekend nawe yagiragaje muri kimwe kokane. Boss Omar. Omar. Omar rwose. Omar kabisa. Omar Sadiq. Yarigaragaje nawe. Yarigaragaje ku 15 nawe. Bino minyoni bari bigaragaje ejo bundi mu kimwe cy'abagiye mu murenge barabyemera. Ufite ngumereze. Mwiri mwanya nuza na nyeriki Omar Sadiq Imu mwiri ndrebe minyoni sha na Omar Sadiq Pahandu rikuwa sari kushinga Omar kuingwe na muzi Yato sangu muzi hali wani maratura Eee kushinga rugo rugo simani buba chireba Numu chire chane Omar ni muri Spotland Eee Eee Kuri wakata andatu na we Na we ya Iwe nari chunemira nyana nasiri Hmm Kuro kufita mwenye mjiana na mafarangari Yeno ni mibari kuri kwa Weno ya mushinga Weno mushinga kwe kimani we mera yubutira inkunga ariko nasiro yatubwiye kazishyingira azishyingira azamwiha azamusanga ibitekerezo byawe ruvunga nzuka ayo buriya yikuze niko bigenda iyo ubonye iyo ukuze niko umubonye mari eh umuvandimwe kabisa umari ah boso mari na minyoni rwose kuri uyu wa gatandatu ndaryambara hari akwirebero ndabanambaye umuntu terabambaye kanzu ivuye iri ya disinzi hari ndabanambaye kanzu mari felicitation mari igihe funguza aragisigira nde nchutiye magara nchutiye magara afite nyinshi na urimo wese urimo Nawe zuko ari babiri bazagihereza umwe. Reka twigendere nandi makuru ubwo muri Chelsea ngewe ikibazo cyanjye cya tunayisozaho kujya tugena mu yandi makuru uyu kare ikibazo najyanye nashaka kubaza abakomerezeho nacyo reka nyibabaze reka gikomerezeho nibazaga ngo ariko cyayidizo yari cyajyanye reka mbaze nyitambutse aba yamaze kudusobanura na Sina na Deus na Ford mwakoze kuko nawe urumufana wa Chelsea amaze gusobanukirwa wenda aho byerekeza ibintu ariko umufana wa Chelsea we ntagara nyine hari ukuntu baba ati se kuko dutegereje kuko tubaze kamakipe agiye muri projet y'ubwubatsi arastragoringa pe kugira ibindi binageraho byanga gutwara ibikombe ukuntu biboneye babiyagora uretse nkare yari njye bona afite class yawe yibera muri uburyo yibera bitandukanye n'andi ma equipe ariko tuzi bari cyo byo cyo biri kwisaba muri iyi minsi ubu buryo ibayeho tuzi tuzi buryo equipe ya Arsenal ko byayigendekeye kibara kwimukira kuri Emirates tuzi iyi ngiyi Tottenham wenda yo niyo nibuze bari sanzwe yoho kubaka stade ni projet zigora ma equipe muri rusange ishye iki nawe bozi equipe ya Chelsea aje kibazo cyanjye bamaze kwerekana ko ikintu yita patience kwakozi babo cyane cyane abatoza ntihari ko Deus aravuga ati hari imyaka 5 yatoje amezi hari imyaka 2 ntamwemeye no kwirangiza ngo wenda ngo rembe nimba ariyo short term project wenda agira icyo yabahereza izi projet itarimo kwihangana na guto kubatoza kandi tuzi neza ko hari amakipe tuzi kwihanganira abakozi bayo abatoza hari ikintu nyuma bibagarurira cyerekeza ku ntsinzi cyangwa se no kuri proje yabo bakaba hari ikishobora kuba yageraho
ko Chelsea izo ndo agaciro ntazifite yegimo gutegura ibi byigiye kireke by'abakinnyi batoya ariko aba bakinnyi uhindura abatoza amanywa n'ijoro tujye tutangugira kwa Manchester United tukavuga ngo Rashford byanze kubera ko cyangwa n'undi mukinnyi ntabasha kumenya umutoza agiye gukora mu birenge bye ninde umutoza umukinnyi atozwa n'abatoza babiri mu mwaka umwe arabakinnyi aramaze gutozwa n'abatoza bose babaciye mu maso uyabanye na tujyabanye na Tuchel aba Grand Potter baraza naba basigiye bagiye bacamo hagati na Enzo Mariscaraje Enzo Mariscara nayo kwera ko ntabonarayibonye dutuzi ku rwego rwa Chelsea ejo nyesho bunda shaka kwitwa imikino 10 ya mbere ugasanga biragoranye nawe Chelsea tangiye gutekereza ikindi kintu iyi Chelsea niyi migiri iri kwerekana aba bana barimo guhindura ugabatoza umunsi ku munsi izo mpungengezo umufana wa Chelsea arazikira gute bigendanye n'icyo gitekerezo mwari muduhaye niyo proje aho yaramo iyo proje uko iyo proje gukomera kwayo itarimo kwihanganira abatoza kuko abatoza bose to be honest sibabi byo kuba babi kuko dushinja Chelsea ko nimo gutanga umwanya bo reka nsobanure wenda Fadlan araza kunyungane Graham Potter cyangwa se abatoza Todd Boyle yapointinze kucyo yasobanuye nyuma ya Thomas Tuchel abatoza yapointinze bijya yashyizeho yahaye akazi bijyanye na proje mu buryo bugaragara no ku masezerano yabo byigaragaza ni babiri umwe yarirukanwe undi ni mushya ni urimo kuri Graham Potter hari igihe umutoza mwa muri kumwe vision ari imwe icyerekezo ari kimwe ushoboza ntabwo ubushobozi ntabwo merci ukoresheje ijambo ryiza Graham Potter yatoje imikino 31 Chelsea atsindwa imikino 11 yirukanwe Chelsea iri ku mwanya wa 11 imaze gusezerwa muri FA Cup na Man City muri round ya gatatu ibintu Chelsea yaherukaga muri 99 ongeraho ko none we yarafite n'ikipe bakinyi bitwa ngo bafite experience kandi batwaye ibikombe bari bakirimo bose nyuma ya Potter bashyizeho wa mugabo ari umwungirije baza gushaka abandi batoza Bruno Sartor baza kuzana noneho Mauricio Pochettino Frank Lampard nyina soza sezo baza kwa gushyiraho Pochettino ku mutoza bari bahaye imyaka 5 uwo bazanye bamuhaye imyaka 2 aranasunika ku buryo bugaragara kurukanwa ko yewe nita Pochi mwita yuko ari we muntu uhaye Chelsea itafari ry'ifatizo muri proje yabo yose si Graham Potter icyo twavuzeho uyihaye kuki ari ryo dizavuga kuki wivuje gutandukana aho rero reka niba tujye ku mpamvu yo gutandukana muri shop Pochettino bari bahaye imyaka 2 atoza n'ubuyobozi bayicaye baragana nabo ntibahuza mu myanzuro yabo atari ya rezilita ndumva kwirukanwa ko twabivuzeho tuvuga ibibazo bya konogaraga tuvuga ibibazo bya Trevo Sharoba ntibahuza muri ibyo bintu baramwirukana uwo bamusimbuje nako baratandukana uwo bamusimbuje bamusubije ya myaka 5 yari muri Potter reka nkoshurugero none se bo babwirwe n'icyo kwashurugero kwa 15 reka nkoshurugero rwa Everton ubundi Everton izana Carlo Ancelotti yamuhaye imyaka 4 ya pointi toze igice cya sezo anatoza sezimu yari yamuhaye imyaka 5 ubwo nawe kuko Carlo Ancelotti bamwirukanye asigaje imyaka 3 ntago yagiye asigaje imyaka 3 n'igice kuko bishye muri Real Madrid amutanze amafaranga rega buryo kukwereka ko bashaka umutoza profile nk'iya Carlo Ancelotti bamusimbuje Rafa Benitez bamusubiza cyagiye exactly neza imyaka 3 n'igice yari isigaye kuri kontra ya Carlo Ancelotti kugira ngo akomerezeho icyo ngicyo icyo warubajije nicyo na rero mvuga ngo hari igihe ushobora kuba uri kumwe n'umuntu mu bitekerezo ariko ubushobozi budahari bikazashoboka ko nyuma y'iminsi 30 na usanga rezilita zabaye mbi cyane ukamwirukana ariko nta hazaza ntawe kuko rero turimo twanzura ntidukomeze guhiraza haragenda hazamo n'ibindi bitekerezo turimo no kugana no ku zindi ngingo dufite igihe ari cyo ni kimwe harimo ibintu bibiri harimo abantu babiri batandukanye na Chelsea kuri Simurizon Pochettino n'uyu mugabo Thomas Tuchel batandukanye na Chelsea ku mpamvu zisa sinzi niba tubyemera yego ntabwo babonaga icyerekezo kimwe
za mpamvu twarazigarutse hano za Pochettino. Twe tubona ko Pochettino umuntu rukwiye ariko kubijyanye na projet ya Chelsea bifuza we abaterimo babihuzamo neza. Kuko harimo n'ikindi kintu guko nka Pochettino none ari inkuru zaso zavugaga ngo Pochettino yabasabye abakinnyi aba. Bane. Muri aba bane bose barabakinnyi ufite experience. Yabikomojeho na Siri. Yego abyibuka. Baba kabwira ko now we are not ready none aha gutangira kuvuga ngo turazana umukinnyi tuza kuza guhemba ibintu twa guhemba umwe uyu mutoye mu myaka 6 na 4 tumemba mu myaka 2 tuzi gute ko yabaduhaye igikombe oya nitubyemere atahubwo naho twa ari nubundi buryo dushaka gukora mu buntu harimo ingi cyose atagiye bumvikana aho bivuze ngo bari different ntago bumvikanaga muri inzaza zitandukanye batandukana nawe so far rero nibizana gutangaze na Maresca nawe yakwirukanwa mu gihe ataba arimo abona vision yababaga igere cyo nikimwe proje yabo yo ishingiye ku bato kuko ari igihe kizagera bakajya bavuga ngo twajya twinjiza umukinnyi uvuye mu byo twacuruje cyangwa se mu byo dufite ahangaha nicyo kintu kigaragara n'icyo twakwinforma abantu abantu bakinnyi bato barimo kuza benshi baraza biyongera ku bandi bato ukabona ko no muri Bluko bashaka amakipe azajya baruningamo abakinnyi kugira ngo akomeze kuzamura urwego harimo ibintu bibiri hari ukuzamura urwego ukaza kwikinira cyangwa se kujya ku isoko aho rero iyo byo nabana ariko gye bimeze ahubwo wewe niyo gahunda nubwo ngo ni Real Madrid zabwira ngo Martin Odegaard jya muri Sociedad zamura urwego tubona amafaranga akuvuyemo kuko amafaranga Sociedad amafaranga Real Madrid yagurishije Odegaard ntabwo ariyo muguze ariko nanone kuri Real Madrid mpamvu urwo rugero ushobora kwita ari confusing nk'umufaranga wa Chelsea ariko yari isanzwe ikomeye Odegaard atanakenewe mu mibare yawe atabana n'ahantu hagarara ariko kuki utarabona ko twatagiye ukivuga ngo Chelsea yarahindutse tota ariko mbere na mbere aho karuce tukavuga tugahera yarahindutse ntabwo tugomba kugera kuko niko gahari runanga nago Chelsea mana Abramovich mikore yari kimwe n'iyo Tottenham ntabwo bikunda niyo mpamvu rero biri totari ari niyo mpamvu iyo totari twebwe twifashisha turifashisha abakinnyi nago twifashisha urwego rw'ibikombe turifashisha ingero z'abakinnyi uko bagiye bakura n'icyo bagiye bagarura club none aha ngaha Real Madrid zira miliyoni 30 yavanye muri Martin Odegaard zari zifite agaciro gakomeye ku isoko ry'umukinnyi yagiye kugura zitandukanye na 63 yamuguze 2015 ari njyewe nifashisha nkunda kwifashisha amagambo y'aba bagabo bakuru bamaze igihe mu mupira banawukinnye amagambo ya Alan Smith aravuga ati Chelsea iri muri risque zikomeye nyuma yo kurekura Mauricio Pochettino yego akavuga ko urwego ya deliveringagaho Mauricio Pochettino byari bigiye gukura igitutu ku baherwe ba Chelsea no kuri Chelsea ubwayo yibyitanga ku isoko n'ibyitanga mu kibuga yaragiye kubibalansinga iyo balance yari yabonetse rwose urumva kuko natwigiye twagaterika kuzana Enzo Maresca akavuga ati Enzo ari mu bintu ari muri challenge ebyiri agomba kuba strong cyo ni icyambere of course cyo ni icyambere icya kabiri Chelsea igomba kwihanganira Enzo Maresca kubera ko n'umutoza ugiye gutoza ku rwego rwa Chelsea bwa mbere no kumanaginga club iri ku rwego rwa Chelsea ari ubwa mbere bakaba ari cyabuze kuri Garampo akabavuga bati ni igihe cyiza cyuko Chelsea iri muri risque yuko resulta za Enzo Maresca igihe zitaba zibaye azagenda hashobora kuba ingaruka zo gusubira kujya gushaka icyo babuze muri icyo batakaje muri project harimo ibintu bibiri ibintu none nanga navuga nshobora kutubwira ibyo nzavuga umwaka utaha yego twe turingana na current situation niko bimeze rega none nanga tujye ku nkuru bakinye umupira bavuga ati Arsenal rukoze kose kwa Kazariteta of course abari njye niba hari twega turanga abantu bagiye kureba abantu turingana na current situation hari umugabo njye ufana na Arsenal n'inshuti yawe umunsi irukana Aubameyang umunsi nyine batandukana Aubameyang kuzibara mana yanjye ndomo Kristo yamututse igitutsi ntabasha gusubira ugiye kushe ari kubwira ariko uyu mubano bamushima harimo ibintu bibiri hari ibyemezo na ari imbere ngiye bona byubikana sino nabwiye na sini kuki aratata yatanukanye na Aubameyang akaba atarabona profile ya Aubameyang atarabona umusaro Aubameyang mu bona no rabona no bafite nta pressure afite harimo ibintu bibiri kugira ngo ibintu bintu bikomere Aubameyang we yarabyivugiye ko ari we munyamakosa nyine byo kubwira nyine twakoze inkuru yanga ari erega abakinnyi b'umunyamakosa usanga ari kumuntu utoza nyine none se nta muntu n'umutoza ujye kuno kuvuga ati ngiye ndemera guca bira gufu umukinnyi kwa ami byo nafite nabyo bibaho ariko arambwira ati ni amakosa yawe yabaningirwe yahane nzayikorera aho no barahari hano umutoza ariko bona umukinnyi n'umunyamakosa aragoye akavuga ati reka mbigera arimo ibintu ari kuma nahita mbona none aha ngareka ariyo nshira bugufi karakita ziratandukanye none aha ngareka ngo hari abantu
ubwo Zidane ahabwaga Real Madrid bavuze ati karabaye yaragiye ngewe nabahengera kuri Pep Guardiola. Pep Guardiola abona akazi byonyine kugira ngo babyemeze, habaye ijwi rya hanyuma cya president Yohan Laporte. Urumva ko umuntu abantu bose bamushidikanyaho. Iyo mpamvu nanga ari byibuza ubwo hari icyerekezo kigaragaza ibyo Chelsea yifuza kugeraho, hari igihe byagwa nzira n'igihe byagera ko dushaka kubagurike ejo ugasanga Enzo Maresca atanze balance ibyo twibazaga yego akaduhinyuza dushaka kubagurike cyangwa araje umwaka wa mbere asatwara n'igikombe dushaka kuvuga dutyo tugasanga urwego rwano ni Madueke, urwego rwano ni Madueke ruzamuwe na Marco Ulisse mu kinyi mwazamura urundi rwego rw'undi ibyo rwose twibaza ariko nyine igihe cyo icyo twese twibaza tugomba no abantu bagomba no kumenya cyane abafana ba Chelsea nibamenye ko Chelsea ya Roman Abramovich itandukanye imigirire n'imikorere ari mero ivuga gutandukana hari igihe ugira ngo batanduka n'umwenda wahindutse imigirire n'imikorere n'imimerere ikintu kitahindutse n'izina n'abafana ikintu kitahindutse n'izina no kuba umufana wa Stamford Bridge gusa ariko rero ugira ko n'abafana bayivuye okay kuko urugero ngiye ikindi twe tuvuga impamvu twa Roman Abramovich babwira ati nge sinafana ikipe ya Roman ariko none kantu twakurengagiza kamwe urumva na Siri Nadeo uza karuta kuri Roman niyo yagura hoki nzaba ndiye akantu twakurengagiza twisanga arimo ibintu bibiri abakunzi umupira twese inyungu cyose twese Roman urimo turifuza.